Amaso yacu, umwijima uhunge, umucyo wawe ube mwinshi mu buzima bwacu. Turagushaka, Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino twibwire mu izina ryawe. Twagarutse, Mwami, tumeze nk'uko Yakobo yakiranye ijoro ryose, akavuga ngo: "Sinkurekure utampaye umugisha." Turagushaka, Mwami w'abami, turashaka ko wivuga mu izina ryawe, buri muntu akakwimenyera ku giti cye. Imana twabwiwe, iyo turi twenyine ntidutabara, ntituyumva, ntituyibona. Imana twumvanye abandi, ikinyenga cyiza cyo kugendana n'abandi kiraryoha iyo bahari, ariko iyo twasigaye twenyine nikidufashanya guhora ku ngoma. Iyo turi mu bihugu bya kure, iyo turi mu mago yacu turi twenyine, ibibazo byadukubise turi twenyine, Imana yo mu kivunge ntabwo idutabara ngo tuyibone. Turagushaka by'umwihariko, Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino wivuge mu izina ryawe imbere y'ubuzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Ngwino utwisobanurire, ngwino twigishe tukumenye, Mwami waba. Nta n'umuvugabutumwa w'igitangaza wabasha kukuvuga ngo maze bitume utaha mu mutima w'umuntu, ariko ufite ubushobozi, ufite ubushobozi, Uwiteka Mana Nyiringabo. Gakeya gatumye tugaruka nuko hari uko watwibwiye tukakubona, tugasanga ntuhemuka, tugasanga urizerwa, tugasanga uri umugizi wa neza, tugasanga ukiza ibyaha, Mwami waba. Na bya bindi byatubayeho akaramata ubasha kubikiza, Uwiteka Mana Nyiringabo. Hari gakeya twakumenyeho, ngwino wongere utume tukumenya, tumenye indi face yawe, tumenye ubundi bwiza bwawe, tukumenye, Uwiteka Mana Nyiringabo. Ngwino uhishure ikindi gice cyo mu maso hawe, Mwami, kugira ngo tukumenye, Mwami waba, maze tugukurikire dusiganwa, tugukurikire turyohewe, tugukurikire tudafite umunkanyari mu maso, tugukurikire atari uko twabuze uko tugira, tugukurikire atari uko twabuze aho tujya, tuze gusenga atari uko rendez-vous zindi zose zarangiye, ahubwo tuze dusiganwa aho uri, Uwiteka Mana Nyiringabo. Ngwino usuke ubuzima bwawe muri twebwe, ubuzima bw'ubumana, ubwo watugize abana tutakiri ibibyarwa. Turashaka ibikugize kugira ngo abe aribyo bitwuzura, Mwami, nk'uko ibyari byuzuye Kirisito twabihaweho. Turabishaka, Mwami waba, ibikugize kugira ngo bitwuzure, Mwami waba. Turagushaka, turagushaka, Uwiteka Mana Nyiringabo. Ngwino utwigishe kandi gusenga, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga. Hari ibintu biza umuntu akabiburira amazina, agasanga n'uruvangavange, agasanga ntazi aho wahera n'aho warangiriza. Ariko ngwino utwigishe gusenga, mwingenzi uruta abandi, Mwuka Wera, ngwino utwigishe gusenga. Ngwino ubumbure indimi zacu zigobotoke. Si umuntu yaba umurinzi ku nkike gute adashobora no kubumbura umunwa we? Ngwino utwigishe gusenga. Ese umuntu yakumenya gute ataryohewe n'amasaha yo gusenga? Ngwino utwigishe gusenga. Ese umuntu yahishurirwa ijambo ryawe gute arirebamo agahita asinzira cyangwa ntiyumve ibyo rivuga? Ngwino utwigishe ibyawe, ngwino utwigishe ibyawe, mukunzi mwiza. Erego nicyo cyatumye uduhamagara, maze ntitwapfa ngo duhite tujya mu ijuru, nuko wifuza kutwimenyesha mu minsi dufite hano ku isi. Turakwizeye, Mwami w'abami, tuguhaye icyubahiro, tugushyize hejuru, wuzuye kugira neza, wuzuye imbabazi nyinshi.